Tubahaye ikaze. Imigani igice cya 5. Ibyo kwirinda ubusambanyi. Tega amatwi wumve. Mwana wanjye, ita ku bwenge bwanjye, tegera ugutwi ubuhanga bwanjye, kugira ngo uhore wirinda, kandi iminwa yawe ikomeze ubwenge. Kuko iminwa y'umugore w'inzaduka itonyanga ubuki, kandi akanwa ke karusha amavuta koroha. Ariko hanyuma asharira nk'umuravumba, agira ubugi bw'inkota ityaye, ibirenge bye bimanuka bijya mu rupfu, intambwe ze ziherera ikuzimu. Bituma atabona inzira y'ubugingo itunganye, kugenda kwe ni ukuzerera atabizi. Noneho abahungu banjye, nimunyumvire, kandi ntimwirengagize amagambo yo mu kanwa kanjye. Cisha inzira yawe kure y'uwo mugore, kandi ntiwegere umuryango w'inzu ye, kugira ngo atiyaka icyubahiro cyawe, ngo ugihe abandi, cyangwa ngo uharire imyaka yawe abanyarugomo. Abashyitsi be bahazwa n'ibiguturukamo, kandi imirimo yawe ye gukorerwa mu nzu y'umunyamahanga. Amaherezo ukazaboroga, umubiri wawe umaze gushiraho, ukavuga uti: ayiwe, ko nanze kwigishwa, umutima wanjye ukanga guhanwa. Sinumviye amajwi y'abanyigishaga, kandi sintegere amatwi abampuguraga. Nari ngiye kurohama mu bibi byose imbere ya rubanda ndetse n'imbere y'iteraniro. Ujye unywa amazi y'iriba ryawe, amazi ava mu isoko wifukuriye. Mbese amasoko yawe yasandara hanze, n'imigezi yawe yatemba mu mayira? Bibe ibyawe bwite, kandi ntubikorere ku nzaduka. Isoko yawe ihirwe, kandi wishimire umugore w'ubusore bwawe, n'imparakazi ikundwa n'isirabo nziza. Amabere ye ahore akunezeza, kandi ujye wishimira cyane urukundo rwe. Mwana wanjye, kuki wakwishimira umugore w'inzaduka, ukagira ngo uhoberane nawe? Kuko imigendere y'umuntu iri imbere y'amaso y'Uwiteka, kandi n'umenya imigenzereze ye yose. Umunyabyaha azafatwa no gukiranirwa kwe, kandi azakomezwa n'ingoyi z'icyaha cye. Azapfa azize ko yanze kwigishwa, kandi ubupfapfa bwe bwinshi buzamutera kuyoba. Rero buri muntu wese akwiriye kubyumva. Iki gice cya 5 cy'imigani kiduhana cyangwa se kitwigisha, kinatwereka ibibi biva mu busambanyi, kandi nanone kikadutungira agatoki ngo unezererwe n'umugore wawe, ngo ujye unywa amazi y'iriba ryawe, amazi ava mu isoko wifukuriye. Aha bivuze ujye ubana n'umugore wawe, uwo wishakiye, wa wundi abantu bazi, ariko uwo w'inzaduka we maraya umureke. Imana idufashe, iduhe kumvira mu izina rya Yesu.